كان كوبا يذم هنا ورزينتون أهانتو منتو أغيسي أسا كومبور كان شميما نكو يامبا شيشيجي نشكانو سكينشي غتانغا gahunda mu cyumweru kimwe ku makanisa abiri uru rugenzi nari nayitanze hano no muri hope hari ibiterane twagize umugisha muri Arizona hari abantu benshi kandi hakaba n'ibiterane byinshi ariko Imana ishimwe yuko urusengero rwa hope rwaje kunemerera yuko nkomeza nkaza hano hari abasore bari bateguye igiterane kandi bambwira mbere dutegura mu cyumweru cye cumi n'umunani ariko icyo cyumweru cye cumi n'umunani cyari nka na kabiri bavuze makumyabiri na rimwe ngo tuvugane n'abubaha Imana baha muri uru rusengero numva yuko hagati cumi n'umunani na hagati ya makumyabiri na makumyabiri na rimwe numva yuko ari nk'ibyumweru bibiri nguko rero ukuntu nari nabihuje ariko imvugo y'Imana igira neza urusengero rumwe nyine ruza kunemerera uramwe ati oke nuko tuzokubabarira twaguhaye ikindi uri bukore nabanze genda aho ngaho kuba ngeze hano hariho iki Imana ikora niko mpantekereza Imana ishimwe ndashimiye kandi ukongera kubona uyu mwanya aha hantu Imana yanohereje hano muri Amerika kuza kuvuga ubutumwa bwiza niko nimubutekereza kuko mpageze imyaka nanjye itari mikeya ejo hageze imyaka itatu ndetse kirasagaho nije muri Amerika hano mu kwezi kwa kabiri makumyabiri na makumyabiri urumva uyu mwaka nujuje imyaka itatu nkigera mu kwa kabiri ubu turi mu kwa kangahe kwa kane mfite n'amezi kera hejuru abiri ariko iyi minsi yose Imana yakinguye Amerika kugira ngo ndamukanye n'abera ndumva nta wundi mwenda mfite kunimwe keretse kubakunda umutima wanjye wishimiye kubona abubaha Imana mu bagabo mu bagore mu bahungu mu bakobwa kandi iyo munezerewe nzashima Imana mu mutima kumva mu mutima ko hari ivugisa kuba mu mana ushimwe nashimye ko iriba hari igicaniro rifite hano muri Lexington ndashimira imbabazi zayo zemeye yuko mbana namwe ndamubona ko ibi bintu byari iby'abami n'abakiri n'abanyabwenge bari ababyigiye bakomeye ariko imbabazi z'Imana nanje Imana yampaye umurimo wayo icyo cyizere Imana yangiriye Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ihumeka buri gihe iyo ihumetse ubugingo bwa benshi bumva ineza yawe ongera kandi uhumeke muri uyu muhana abana bawe bakeneye gucurwa kugira ngo bahinduke icyuma gikora imirimo yawe mu izina rya Yesu amen. Dusome ijambo ry'Imana
nabi tegereje biranezeza nabonye abantu bahantu bacangamutse ije ngeze mu bantu bahaye banezerwa nzamo nari cy'umuntu yokora kuba waramutse ukwiye kwitura imana ngushinga kandi kwishima iteka kugaragazwa no kunyeganyega no kamumva ukaba kuwishaganya ukarambura ukuboko ugatera intambwe byagushobokera ugasimbuka cyangwa se ukabyina ukavuza amapendo ukavuza ibidari Imana ishimwe dusoma ijambo ukuntu Imana ireba abantu haba naje hano ko ndareba abantu ko ndareba abantu ariko njye w'umwe mvuga ko mpande abantu ko ndabona bamwe bambaye amakoti abandi bambaye bamwe bambaye bene ukenyine amasimisi abandi bambaye nuko novuga uwambwa ngaho avuga abantu novuga bene kumwambaye nuko umuresha ngerageje kuzantunga urutoki umwe ariko njya kubabwira ukuntu Imana ihaye bareba ukugana umwanya wo gukora amahitaje haleluya iyo Imana igeze mu bantu izibitegereza dusome hano mu gitabo cy'imigani igice cya cumi na gatanu ku murongo wa gatatu nicyo gitaramo dukora muri uyu mwanya kubwira ibyishimo byinshi ko ndumva nenda kugira icyo mvugira Imana kandi nindangiza kukivuga Imana yo iraba yasuye uwigendereye iramwubaka mu indangagaciro zidasanzwe kandi niwumva imvugo yayo nimara kukubakamo iyi nama yayo urahinduka mushya bitandukanye n'uko wari rusanzwe utuyeho ngaho ngiye gutangiza nsoma bibiri kwivuze nuko amaso y'Uwiteka aba hose yitegereza babi n'abeza haleluya abantu bagiye bagira ubuhanga bashoboye mu bana bato b'abasore barimo kumenya gucuranga ibi bikoresho ndabiyegereje n'abandi bantu bose bari mu guhimba indirimbo ndabiyegereje kandi je ndi mu kubona abantu bo muri iki gihe bafite imbaraga zikomeye mu gihe twatondetse gusenga twari dufite umugisha wo guhimba bene gutya ni bakeya nk'abagabo buzi umwuka twotora nk'abangahe bahimbye ariko iyi soko yatobotse mu mitima y'abahungu bacu n'abakobwa bacu bakaba bari mu guhimba ko murabona ko iyi soko yavuye hagufi yavuye ku Mana bari mu kuririmba ije hari uko ndi mu kubyita izi ndirimbo bahaye baririmba n'incurango bahaye bacuranga hari ubujuke bwenda kuzabaho Imana irenda gukangura ubwoko bwayo nk'uko ari mu kumwanya nicara mpantegeye n'indirimbo baririmba kandi murebe amariba y'amatoboka mubari muri Afrika abari muri Amerika abari hehe gusa ababyeyi bahari muzashigikire izi mbaraga zatujemo halelu kandi ubujuke ni ikintu cyiza kiza kigera mu bantu gusa iyo habaye ibintu nka bibiri iyo imitima y'ababyeyi n'abana ihuye ubwiza babuje mu isi nk'uko imitima y'ababyeyi itunze ubwenge cyane naho iy'abana igatunga imbaraga uhuje imbaraga n'ubwenge ububyuke ubwo buzabuba
Hallelujah. Ndabashimira kuri cyo kintu cyabayeho. Akaba ni kintu nkunda cyane, ndimukunda bakuru n'abatoya. Bishimye, bishimye, bakabigaragaza. Bifite amarembo menshi bizagaragariramo. Umubiri ubwawo unyeganyeze, bizabigaragaza ibyishimo n'amagambo umuntu avuga. Bikagaragaza ibyishimo n'imitwenge n'amaso yarambura. Rero reka ntare nagera muri iri jambo twasomye ko turaca mu bihe bitoroshe, imitima y'abantu ifite agahinda kenshi. Mwihangane ubwoko bw'Imana, waba uca mu bihe bitari bimwe, aho indwara zaje zihuta bidasa n'ibyahozeho. Hagaze hapfa abantu bakuru, hagapfa n'umuntu warwaye igihe kanaka abantu bumvise amakuru ye. Naho ibintu biha bitungura abantu, mwumvise bene data barangije gushima amakuru bavuze. Ndabashimira abari mu gutabara bakagenda kwifatikanya n'abandi mu kibazo bagize. Nkariya muri Michigani, uriya mwana wagiye ni umwana twabanye ahantu Kicukiro, twabanaga na se. Bari abana batoya kubera ko bakuriye mu rusengero rufite indero, baracuranga abana batoya buzi impano nziza. Kuba yarageze hariya ariko umwanya mutoya nka vertige gusa ngo ijanye umuntu. Ndahumuriza abubaha Imana benshi kuko dusangiye namwe byinshi, turavukana tugasangira kwizera. Hari icyo mvuga ku rupfu, kugira ngo ubugingo bw'abantu bunamuke bahumurike. Igice cy'umunani, igice cya cumi, umurongo w'umunani mu gitabo cy'imigani. Bibiliya ivuga ngo umunyabwenge mu mutima yemera amategeko. Niba hari ikintu gihumuriza ubugingo bw'umuntu, iyo umure ry'Imana ritangirira mu kumenya rigakomereza mu kumenya, tuzogera mu ijuru kubera kumenya. Umunyabwenge mu mutima yemera amategeko. Nijoro iyo twari kumwe na pasiteri na bene data twataramanye hari ijoro, ubukomera abona habaye ku manywa. Ibi bintu ntituzobeja mu inama n'Imana, muzoca mu itegeko ryayo, busubire kandi bwire. Ibyo ntibivana n'icyo tuzigaho kugira ngo buce mu itegeko ryayo. Haleluya. Uko buca n'uko bwira. Abari aha mwese mwemere ducurwe n'ijambo ry'Imana, urugenzi rwaratondetse. Hari umunsi wo kuramuka, hari n'umunsi wo guhamagarwa, kandi aya mategeko n'Imana yayaremye. Zatumye nkomeza kwitegereza Zaburi y'ijana na mirongo itatu n'icyenda no ku ivesi ya cumi na gatandatu, nsanga nta muntu uzupfa gupfa, ahubwo umuntu azagenda nk'uko byanditse kuri we. Hari igihe cy'umuntu kubaho, hakaba n'igihe cy'umuntu guhamagarwa. Umuntu atarabaho n'umunsi n'umwe. Nabonye abana batoya hano ko ndakabona nka kariya,
akana gato kataraba cyangwa bavuga ngo umuntu kwa kanaka havutse umwana totare y'iminsi yawe yose uko ingana yanditswe mu gitabo cy'Imana umara kwandika hari abo yanditse bazagira iminsi ine ku isi hari n'abatazoshoka ngiyo barabaye nk'abana bapfa bataravuka icyagihe yari yahuye n'ibibazo byinshi ndatekereza ngo yego nabona abantu nabona abantu hari uzogira imyaka iyi hari uzogira mirongo iyi hari uzogira ese bari mu kugeza ijana bakeye buri muntu wese yanditswe n'imana nange ntabwo ndatekereza mbona yuko imana niyo itera ubukenya none imana niwo mushatse marisa buriya niyo itera umuntu kurama ikintu twahishwe tutazonamenya nta muntu wamenya yuko yenda kuva muri uyu mubiri muri izo ntambara nta gusezererwa ubundi gusezerana neza neza ni uguhagarara neza abari kumwe neza uyu munsi wa none ahari twobonana cyangwa se amaso yubaye ngaho yari n'impamvu yo gutuma umuntu atinda kuwunda akamukunda cyane kubera ko si ikibonekere ni iyihe shanse nugira kongera kandi kukubona haleluya ntekereza ngo iyo abantu babona bamenyaga yuko turaba igihe gitoya tubana mu minsi mikeya umuntu wazashyira umwete wose kuri mugenzi wiwe ubundi aba bantu bose ni za gifite mwahawe izi ni za gifite turi kumwe uri gifite yanjye pasiteri haleluya aba bakobwa n'abahungu bano ni gifite mwahawe n'imana bishimire haleluya ndeke ahangaha reka ngende muri rya jambo gusa ijambo niyo nakubabwira mu mutima w'umunyabwenge yemera amategeko nimuzoza mubona umuntu arageye muza mwihuta mutabare mugende muhumurize abandi bantu ababone ari kuri we wese amenye yuko ari ku rugenzi twese uko turagenda turasa n'inka ziri kugipuriza ese nimvuga ipuriza ni uko ari ipuriza bimwe biza byitonda ndagenda ku cyacu mu turambo mu turambo habaga ipurizo kimwe idp ku idp ho inka zitonda umurongo iya mbere zayiterera ngo cyangwa ti iyindi kama yiterera ngo ti n'ubu kumubona turi ku iporo haleluya ntawuzi wenda kugenda ariko muza mwitegura nk'abenda kugenda nimuzoza muramuka numvise niba ari umurimbyi yavuze niba ari inde uyu ni umunsi wo kunezerwa haleluya zaburi ijana n'icumi n'umunani no ku murongo wa makumyabiri na kane bibiliya izivugira ijambo izivuga ngo uyu niwo munsi imana yaremye tuwunezerwe tuwishimeho imana iha umugisha umubyeyi nyantore wanakiriye akancumbikira mu rugo kandi ashimira abantu batanze umwanya wabo tukaza kubonana ngiye kuvuga ijisho amaso y'imana kandi mutegere mwumve ukuntu imana ihaye bareba haleluya nasanze imana ku izireba turatangaje tuzireba uburebure tuzireba amasura buri muntu agira nk'uko akunda oya yitegereza uko yitegereza kugira ngo umukumve hagira umuntu ufasha atore bibiliya arasoma igice cya cumi na gatandatu ku murongo wa cumi na gatatu yamagenda ageze ku icumi n'icyenda muri Matayo uwundi we yamaguma yitegereze icyo gice cya cumi na gatandatu ku murongo wa makumyabiri na kabiri kugeza kuri makumyabiri na gatatu
ngaho wabonye wabonye aho igihambere bazasome uwundi araza gusoma nyuma hari wabonye na gatandatu ku murongo wa cumi na gatatu kugeza ku icumi n'icyenda nuko Yesu ajya mu gihugu cy'i Kayisariya ya Filipo abaza abigishwa be ati abantu bagira ngo umwana w'umuntu ninde baramusubiza bati bamwe bagira ngo uri Yohana umubatiza abandi ngo uri Eliya abandi ngo uri Yeremiya cyangwa ngo uri umwe mu bahanuzi arababaza ati ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde mwebwe mwabigisha mwe tubana muzamubwira ngo ndinde mwebwe Simoni Petero aramusubiza ati uri Kristo umwana w'Imana ihoraho Yesu aramusubiza ati urahirwa Simoni wa Yona umubiri n'amaraso atari byo byaguhishuriye ahubwo ni Data w'umuntu nanjye ndakubwira nti uri Petero kandi nzubakikorero ryanjye kuri urwo rutare kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora amen Imana iguhe umugisha ndashi aho nk'abantu hareke ube nk'ubutinda ahantu haba imbaraga z'umuntu cyazahaboneka nta muntu wahabona reka ndebe ko nohamenye ko ndareba mu maso y'abagore ko nagarukira hano mu gahanga kandebe hano mu maso y'abantu basore nta muntu wamenye ukunda hatekereza haleluya Yesu kubera ko ari mwarimu yari ashatse gukora test none ngo bajana abigisha n'urugenzi rurerure yahaye abanafunzi ishuri ngo amara kujana nabo ageze ahangaha abatera ikibazo arabwira ngo se umwana w'umuntu bazabibwira ngo ndinde abanafunzi baba bashyize amaboko hejuru bamwete bazakwita Yohana umubatiza abandi nkuri Eliya abandi nkuri umwe w'umuhanuzi aza kubabaza arabaza ngo mwebwe muzamunitane umugabo azabita ngo ni Petero aramuvuga aravuga ngo uri Kristo umwana w'Imana duha Imana icyubahiro niyo nkabagira amaboko gutya haleluya Imana izayitegereza uko umuntu atekereza Imana ntiza yitegereza hirya yuko abitekereza n'ubu ndenda kugira ngo mbwire ab'Imana yatumyeho nk'uko ga hano nje ndi igikoresho cyo gutuma Imana yubaho nje nawe nuko nuko tumeze ndashaka kugira ngo mbwire abenda gukanguka icyo tuma akanguka ikizagitera umuntu gukanguka mu iteraniro arimo ni ugutekereza abandi bantu neza iyo umuntu ataramanye n'abantu ukanje gutekereza neza imana nk'abantu ba pasiteri babiri barahangaha ukanje gutekereza mugenzi wawe neza uzabamwumva kera uri sekirize naye iyo umuntu atondetse gutekereza uwundi muntu nabi mugenzi wiwe azamashamo n'insekiriti ni ukuvuga ngo umutekano wawe rimwe na rimwe uze ugaragara ku mitekerereze ntukaze wemera gutekereza uwundi muntu nabi ariko tugane kuri Yesu Yesu arabwira ngo muzamunitane mwebwe baravuga ngo tuba tukwita Kristo w'Imana hafi y'abantu bari aha ngaha turimo ibikebi hari umuntu udafite Yesu mu mutima we utarakire Yesu atagenga ubuzima bwe aba aha ngaha gusa niyo yaje gusenga atazana kwa ngo abane n'abandi bantu nk'uko ntawe uzakunda kuba inyuma ya sosiyete ari
ariko mu bitekerezo byo haba ni bya Yesu nta abyumva ntacho ngo sta abafite biziwe nyine akeneye kwa ngo bigerwa hakabaho n'undi muntu iwe aba muri Yesu kandi yamwakiriye ariko aza kuma kugwana n'ibyaha hakaba n'undi muntu wamenye Yesu akamwiyegurira Hallelujah. Uyu muntu ugenga ubuzima bwiwe. Abandi batabavuga ibya Yesu ntazabyumva. Bakaririmba nibyo bakora yibereye mu buzima. Azagenga ubuzima bwiwe. Kandi baba. Baba hamuri twebwe. Hakaba n'abandi bantu ibyaha byagoye. Ariko bikabagora Mata bakunda ngo Yesu baganzirize ibyaha bahabarwana nabyo hakabaho n'abandi bantu ibyaha byimye mu buzima bwabo icyaha kimye mu buzima bwawe Yesu ndi aturana n'icyaha mu buzima Yesu yange cyaha cyane Haleluya ngabundi nari nashyizemo wa mugore umwe waze wigisha mu Rwanda mwoga two muri ADPR hari abagore bakijwe bamwe bari mu Rwanda no yaze yigisha ngo umuntu ngiye afite icyaha mwaza mera nk'inka yari ni ese ni umusundwe mwizigende ashika mu rwuri gusa ngo ikeri gusha iha ese ni ya isinzira ikami ntirishe tena byagere kami mikajunjama icyakita gitera umuntu kujunjama ariko imana ishimwe yuko musigaye mubisanga kandi mwakira ubwiza gusa hariho n'abigisha bake bari mu kujya kwigisha ukundi haleluya ngiye gutunga urutoki no umuntu wabatahuye cyane cyane ni Yohana bagaze bigisha ngo nta cyaha dufite byose byarakozwe twebwe nta cyaha dufite kandi ibihumbi by'abantu nk'uko abantu bakunda ibya Yesu ariko bakazafasha kandi bakona ngo bakore ibibanezeza agasano bakubitiyemo iri jambo kugira ngo mwumve ni musomisore umwe no ku ivensi y'umunani Yohana wa mbere ubutumwa bwiza Yohana wa mbere ngandi musomo ya vensi haleluya ngaho uhabonye nasome nituvuga yuko ari nta cyaha dufite tuba twishutse abantu bagira ngo ni ugushuka abandi tuba twishutse ukuri kuba kuri muri twe ariko nitwirega ibyaha byacu tukabyatura Imana ikiranukira Yesu akiranukira kutwezaho ibyaha byacu hari abantu badakunda kuba mu buzima bwejejwe bagakunda kuba mu buzima ariko ubu buzima bwo kwezwa benshi basa nkaho baruhutse tubonye akito kugira ngo dukore ibyaha kandi turi n'abakirisitu ndakurahira nushaka kuviyo ngiyo muri Yesu nta hantu wasigaranye ho kuguma gukora ibyaha nituvuga yuko nta byaha dufite tuzoba tubaye babeshyi ukuri kutari muri twebwe icy'imana kiranukira Yesu akiranukira kuguma kutweza haleluya muririmbe mwera muririmbe mwanga icyaha amaso y'imana ngiye kubabwira ngo ubundi muntu kubanza gutanga amena ngiye kubabwira umuntu ngawe wa mugabo namfashe gusoma ya vensi yari yabonye
Petero aramwihererana atangira kumuhana ati biragatsindwa mwami ibyo ntibizobaho nato mutegera abantu Yesu arahindukira abwira Petero ngo pete nimva inyuma cyangwa ndisubira umbere y'ijaribu kuko ije utekereza noneho mwitonde tuganira ahangaha uzi kubana n'umuntu mwevensi zibiri gusa mugasaka wari wamuhaye poromosiyo ugasaka akantu kamudemotinga yari yamuhaye poromosiyo abantu bazajuguma bazabona Petero yabaye igitangaza ninde ufite umwuka wera ninde uhawe urufunguzo ni Petero ninde amarembo y'ikuzimu atazanyeganyeza urwo rusengero aho ruzubakwa ngo arangize abandi bamuri iruhande ndabarahiriye banywa bari basa n'abagize ishyari ariko uyu muntu aracyari kumwe natwe mu kandi kanya Yesu abigisha inzira y'umusaraba ngo abigisha inzira y'umusaraba Petero atanga konseyi aramubwira ngo ntibikabeho izi karitsiye zitera urupfu ndakwinginze ntakubaho Yesu yanga abantu bajya gukwepa umusaraba mu bintu byakuye Yesu mu ijuru ni ukuzana mpuru yaho y'umusaraba ubundi umusaraba niyo bendera y'abakijijwe haleluya urugenzi rw'abisengero rutangirira mu musaraba ni naho nyine hari ubwoko bw'ubwenge butuma umuntu asuzugura isi kandi umuntu ahita ahinduka uwundi muntu abari umwana w'umukobwa agahinduka mushya yaba ari umugabo agahinduka mushya umuntu wumvise amakuru y'umusaraba haleluya kandi amakuru y'umusaraba ni karitsiye ziza zibangamira ubushake bw'umuntu oya izi karitsiye ntibikabeho tukagenda muri izi karitsiye ngo ujye gufatwa ujye gupfa ahubwo urupfu urupfu nirwo dukwiriye kwirata tugendane urupfu rwa Yesu iteka Imana ishimwe reka mvuge ikintu gupfa ni ndangiza mbona wenda kujya kwicara hariya mwebwe mutamukeka yuko gupfa ari gute reka mbiyasubize kugira ngo nsaha yo kugenda gupfa ni ugupfusha ubwoko bw'ubushake bwawe ugapfusha ubwoko bw'ubushake bwawe ugatunga ubwoko bw'ubushake bw'imana niryo sengesho Yesu yigisha abantu aravuga ngo mujye musenga mutya muti data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ubwami bwawe ubushake bwawe ese mujye mwumva mu masengesho harimo intere yacu ubwami bwawe izina ryawe ryubakwe ko muntu umva ko ari ryanje bihabivuga ubwami bwawe ubushake ngaha amanungu niko umuntu agira azagira amanungu niko yuko izina ryiwe ritagizemo imbaraga naho niba ari ubushake bw'imana abantu baze gusenga cyane bazava ngo mani kirimo ubushake bwawe aricyo kibe iryo cyane abantu basigaye banga kurisenga nk'iyo umuntu afite urwaye hari abagabo bamwe umwe yari yanze kurisenga noneho undi akazavuga ati mwayake mwese barirwa basenga gutyo bagasenga nyine baguma gukikiriza hirya ndabarahiriye turi mu isi imana izahora ikora ubushake bwayo
Halelu. Kubaho ukora ubushake bw'Imana. Ngo kubigiti. Imana ishimwe. Ngo kubigiti. Gute. Igiti kidacyera imbuto. Kandi ntikizibye. Kidacyerera. Kidacyera imbuto zikaribwa n'abandi. Twaremewe abandi bantu. Niba naje hano ni ukugasa mbabwira aya makuru. Haleluya. Twaremewe abandi. Twaremewe abandi. Twaremewe abandi. Ubundi Imana izishaka yuko uvuga mugenzi wawe ahabwe imbaraga. Nuvuga. Avuga Imana ishimwe yuko tubana n'uyu mugore. Igira icyo ukora mugenzi wawe. Amaso y'Imana yitegereza abinabeza. Umubi ni nde? Ngiye kurangiriza iri jambo. Umubi ni umuntu wawe utekereza nabi. Utekereza nabi. Biza bihari bahoro. Hari uwo nigeze numva avuga ngo umugambi mubi. Niba ngo uza wica nyirawo. Mugire imitekerereze myiza. Niri jambo gusa imitekerereze ivuguruye niyo yonyine Imana iza yitegereza ikaba ngo dore abakobwa banje dore abahungu banje abantu bakora ubushake bw'Imana ngiye gutanga hariya zitatu nimara ntanga yamena ngaho duhe Imana icyubahiro imitekerereze yanyu ivugururwe ivugururwa mureke imitekerereze ya kera ijuru rituvugurure tugende turambarase imitekerereze myiza ikure imitekerereze mibi imitekerereze mibi itakare imitekerereze myiza itamuhana imitekerereze myiza yo guhangura kubana n'uwo mutabanaga kera bana n'undi neza vuga undi neza kuvuga nabi sintwaro y'abatekereza neza ubundi kuvuga neza n'imyitwarire yanyu duhinduye umuhanda mwiza kuwo gutekereza neza wigeze kuvuga nabi bwa bundi ntacyo Imana ikubabarire noneho vuga neza ngaho duhe Imana icyubahiro haleluya tekereza neza wongere kandi uvugisha ababyeyi wongere uvugishe abaturanyi wongere uvugisha abungeri nabungere mwe nabashimiye yuko mukunda abakristu banyu kandi ibingibi ni mukwibaza hari mukuba abakristu bampamagara nkababwira ngo ubana nande pasiteri Imana ishimwe yuko muzamuhuza n'abakristu banyu kandi mihana imwe ni mukwigeramo ari uko abungeri bemere abakristu he kubaho umukristu uzoba hadafite umwungeri adafite umwungeri sinzabona uko mwitaba niba naje hano nuko abakristu n'abungeri babyemeye n'abadayimoni n'ibisigo bihuma n'imyuka mibi ntakitohunga ntikitohunga abantu bahabatekereza neza Pawulo yigeze kwirata akorana nkubona ngo twirate nka Pawulo ngo tugendana gutekereza kwa kristu muri iyi minsi umunezero waranisha umunezero mukaba mucyagata ndi mukunama gutya nunamuka nagenda mu nzu iyo nije nyine mpangira gutya mpangira gutya gutekereza nka Yesu niko kwiza gutekereza kandi ngaba abahungu n' abakobwa batekereza nka Yesu urwaye mu nda tekereza yuko umukunzi wawe kuguhindura muzima n'umwanya mutoya urwaye mu gituza hari umuryango ubanza gukinguka hari inzira uhaye ubona itari mu kiraro n'Imana itari ikiraro kuva muri Afurika kugera hano irabizi tuzi ubona ukuntu yaguhetse tekereza neza gusa natangaye iyo umuntu yagumye gutekereza neza ibitekerezo byiza biza birema inzira tukazureka satani guhonda hazamuntu yamihonde kamwe ngo oya ngo uzaguma gutya
uzamugumutekereza ngo biraba neza biraba neza biraba neza uzoza wicura usanga iziza byaremetse mu wawe tekereza neza haleluya abantu batekereza neza n'abantu batekereza Yesu w'i Nazareti Yesu w'i Nazareti ni muze dusange Yesu n'Imana icyubahiro indwara zihunge mu bantu umwijima weyuke imitima y'abantu yumva Imana haleluya ese hasigaye imwe cyangwa inatanze zitatu hasigaye imwe pasiteri anyunge yindi ndagira ngo yakane ngaho n'Imana icyubahiro isha nabonye imirimo yakoze iyi mubaze umugabo w'abadahugwaza bitabona igasore utuye Rwamagana ndabarahiriye ibyuma bene ibi byose hariho umuntu wari waje arabyitiza arabyiba Imana iravuga iravuga ngo mwemere mutange haleluya zitatu mwerekeje mu nguni z'ikanisa ariko ngo uko muzokora ngo muzogukora ejo ibyuma byagarutse murabyemeye abapasiteri n'abakristu bose bamwemera ngo turabyemeye ngo tuzobikore nawe mu mutima wanjye icyo nari nagambiriye nari nagambira ngo bose uko bangana bazicara barambye hasi kandi icyo gihe bari bataragira amakaro nti hari amakaro muri Rwamagana muri resitoration kwari kurambya Imana ishimwe yuko byabaye hari abagabo bamwe bazaba bibabwira kwaruha ngo bose bazamara namusa bicare hasi bose ejo muzokora uko ime ngo nibigaruka ngo tuzabikora sawa ariko Imana izi kubikora neza baremera nyine batanga haleluya berekeza muri uriya muryango rimwe kabiri gatatu mutubangize nuko kandi uzi ukora uko Imana yakubwiye turataha ngo tumare gutaha ibyuma bikaba byibwe ko biragera ijya kure sinzi mu Rwanda bahazi ijya hakurya Imana izi gukonekta ibintu yamye gukonekta guca barabafata mwamare kubafata iriya bwagiye guca mu gitondo cy'inga zagaruka noneho bya byuma babicurangiyeho ngo nangiraga sasa ndahaguruka ndababwira ngo muzi uko dukora mwese uko tungana n'abagabo n'abagore mwese murambye hasi abafite amahuzu meza bahasinguye twese ariho basorega n'umugabo mwiza bose bamwe bicara barambya mwivu yesi yabishatse atabikoreye icyubahiro ni icya Yesu Imana ishimwe muzamuyitanga umusongo ugashira wayitanga inzira igacika wayitanga urwayi umwe twakaba muzima iyo imitekerereze yawe ari myiza gusa mwemere imitekerereze yanyu gusa Yesu ayivive Yesu ayiture tangwa ritonga kumana ngaho demarituwahiri nonga bagira gutya uhindure gusa ugira amawazo meza hari ufite uburakari ntagashobora gukunda abandi bantu tonde kubakunde kudakunda abandi ntapfa amawazo mabi ngaho duhe imana icyubahiro haleluya data abane namwe kandi ubwiza bw'imana bubahe imitekerereze